Urukundo rw'Umukiza turacyariho, nubwo twanyuze mu bikomeye biruhije. Aba babyeyi banyuraga bikoreye amaboko, abagabo bakisha abana bakwiye imishwaro. Umukiza turacyariho, nubwo twanyuze mu bikomeye biruhije. Aba babyeyi banyuraga bikoreye amaboko, abagabo bakisha abana bakwiye imishwaro. Iyi si dutuye burya nshuti nta munezero, nubwo agahe gatoya kanyuramo tukanezerwa. Ibihe byinshi turababara tukayirambirwa, tukifuza ngo uwadukura ahantu. Iyi si dutuye burya nshuti nta munezero, nubwo agahe gatoya kanyuramo tukanezerwa. Ibihe byinshi turababara tukayirambirwa, tukifuza ngo uwadukura ahantu. Ubushobozi bw'Umukiza yaremye umuntu, imurema ku ishusho yayo muri Edeni. Burya ababyeyi bacu ba mbere bari banezerewe, Satani abanyaga ibyiza ngo abashyire mu bubata. Yaremye umuntu, imurema ku ishusho yayo muri Edeni. Burya ababyeyi bacu ba mbere bari banezerewe, Satani abanyaga ibyiza ngo abashyire mu bubata. Iyi si dutuye burya nshuti nta munezero, nubwo agahe gatoya kanyuramo tukanezerwa. Ibihe byinshi turababara tukayirambirwa, tukifuza ngo uwadukura ahantu. Iyi si dutuye burya nshuti nta munezero, nubwo agahe gatoya kanyuramo tukanezerwa. Ibihe byinshi turababara tukayirambirwa, tukifuza ngo uwadukura ahantu. Yamanutse mu isi ngo adukize ububata, ukora ibyaha burya bari imbata ya Satani. Mbese mugenzi urashaka kuba mu bubata, cyangwa se ahari ntabwo uzi ko wabatuwe. Ngo adukize ububata, ukora ibyaha burya bari imbata ya Satani. Mbese mugenzi urashaka kuba mu bubata, cyangwa se ahari ntabwo uzi ko wabatuwe. Iyi si dutuye burya nshuti nta munezero, nubwo agahe gatoya kanyuramo tukanezerwa. Ibihe byinshi turababara tukayirambirwa, tukifuza ngo uwadukura ahantu. Iyi si dutuye burya nshuti nta munezero, nubwo agahe gatoya kanyuramo tukanezerwa. Ibihe byinshi turababara tukayirambirwa, tukifuza ngo uwadukura ahantu. Nyereka Yosuwa umutambyi mukuru ahagaze imbere ya marayika w'Imana, ariko na Satani nawe ahagaze iburyo bwe, kugira ngo amurege ku Mana. Maze anyereka Yosuwa umutambyi mukuru ahagaze imbere ya marayika w'Imana, ariko na Satani nawe ahagaze iburyo bwe, kugira ngo amurege ku Mana. Kabwira Satani ati, Uwiteka aguhane, Uwiteka aguhane, Uwiteka aguhane, Uwiteka aguhane. Satani ati Uwiteka aguhane, Satani we, Uwiteka aguhane, Satani we, Uwiteka aguhane, Satani we, Uwiteka aguhane, Uwiteka aguhane, Satani we, Uwiteka aguhane. Marayika atanga itegeko ngo bamwambure imyenda ye, bamwambike imyenda yari itagira ibizinga. Yosuwa yari yambaye imyenda mibi irimo ibizinga, kandi Satani ari we wari wamwanduje. Arabirinduka yishimye ngo amurebe ku Mana. Marayika abwira Satani ati baguhane. Marayika atanga itegeko ngo bamwambure imyenda ye, bamwambike imyenda yari itagira ibizinga. Yosuwa yari yambaye imyenda mibi irimo ibizinga, kandi Satani ari we wari wamwanduje. Arabirinduka yishimye ngo amurebe ku Mana. Marayika abwira Satani ati baguhane. Marayika abwira Satani ati Uwiteka aguhane, Satani we, Uwiteka aguhane, Uwiteka aguhane, Satani we, Uwiteka aguhane, Uwiteka aguhane, Satani we, Uwiteka aguhane, Marayika abwira Satani ati Uwiteka aguhane, Satani we, Uwiteka aguhane, Satani we, Uwiteka aguhane, Satani we, Uwiteka aguhane, Uwiteka aguhane, Satani we, Uwiteka aguhane. Bamaze kuyimwambika ati ngukuye gukiranirwa kwawe, bakwambika imyenda yera maze ubone gukiranuka. Marayika abwira Yosuwa ati Uwiteka ni ubivuze, nugendera mu nzira zanjye ukitondera ibyo nategetse, ntawe uzacira inzu yanjye imanza, n'ibikari byanyu uzabirinda, kandi nanjye nzakugira icyegera cyabo muri kumwe. Baramaze kuyimwambika ati ngukuye gukiranirwa kwawe, bakwambika imyenda yera maze ubone gukiranuka. Marayika abwira Yosuwa ati Uwiteka ni ubivuze, bagera mu nzira zanjye ukitondera ibyo nategetse, nawe uzacira inzu yanjye imanza, n'ibikari byanyu uzabirinda, kandi nanjye nzakugira icyegera cyabo muri kumwe. Marayika abwira Satani ati Uwiteka aguhane, Uwiteka aguhane, Satani we, Uwiteka aguhane, Satani we, Uwiteka aguhane, Uwiteka aguhane, Satani we, Uwiteka.